Nongeye kubasuhuza, mugire amahoro. Nitwa Mukatabirana Agatha, ndi umubyeyi ufite abana batatu n'uyu mutware. Mbanje rero kubashimira ko mwadutabaye muri ibi bihe bikomeye, ibihe twibuka abacu bagiye tukaba tutakibabona. Ubu rero muri aka kanya ngiye kubaha ubuhamya bwa papa witwa Nyamwigendaho Stanislas. Kera nkimenya ubwenge, namenye ubwenge nsanga turi ahitwa Ingarama, kera yari komine Ngarama, segiteri Manishya, serire Manishya. Icyo gihe rero natangajwe bwa mbere no kubona papa ari ku musozi wenyine, nta data wacu mbona, nta ba masenge, mbese yari wenyine, ku buryo aho menye ubwenge nabajije data wacu aho batahukiye, ndamubaza ariko byagenze bite kugira ngo papa abe ari ku musozi wenyine, nta wundi muntu uhari? Arambwira ati rero twebwe kera nk'uko babivuze muri 59 kugeza 63, nabo bari batuye aho bita Ruvune muri ibi bice by'inaha. Nabo iwabo barabatwikiye, bamwe barahunga, ariko we yasigaye kubera ko icyo gihe yabanje kwiga mu bapadiri i Save, hanyuma arangije kwiga bamwohereza kwigisha i Nyagahanga, natwe niho twize. Icyo gihe mbere ya 90 ntago nkatwe abana twumvaga iby'Abahutu n'Abatutsi, usibye kubyumva mu ishuri bakakubaza ngo uri bwoko ki, ukavuga uti ndi Umututsi. Ariko nyuma y'ibyo ntabwo twumvaga ikibikurikiye. Twaje kubimenya rero muri 90, urugamba Inkotanyi zitangije urugamba rwo kubohora igihugu, nibwo twamenye ngo ba Batutsi babazaga bari bafitanye ikihe kibazo n'Abahutu. Kuko njye byarantangaje, papa menya ubwenge nabonye papa ari umwarimu, yigisha neza, abaturage tubanye neza, ibitoki byacu n'imirima nibo bazaga guhinga bakenga, mbese mbona nta kibazo. Ariko kubana neza n'abo twari duturanye byatugiriye umumaro, bituma iminsi yicuma. Uti gute rero? Ni ukuvuga ngo guhera muri 90 urugamba rwo kubohoza igihugu rutangiye, nibwo abantu batangiye kubahuka papa, n'umuntu utari kumutuka akamutuka, n'umuntu utari kugira icyo amuvugaho cyo kumugayisha, umuntu akabona arabivuze ku manywa. Nuko tutangira kumirwa rero. Bidateye kabiri haza umugabo witwaga Gishapo, araza asanga arimo gukina urusimbi z'amakarita n'igisoro. Bakundaga kuza abo bantu twabanaga mu rugo, bakaza guhinga, bazaga na nyuma ya saa sita, hakabaho nko kurwagwa, bakanywa, bagakina igisoro. Uwo mugabo aritera ku manywa, tubona araje ati mufite imbunda hano. Ubwo bari bagize amasaka, imvura igiye kugwa, barayatwikira. Ati se si ziriya mbunda ntimuzifite, ntimuri ibyitso? Biradutangaza, aradutuka cyane. Papa rero bukeye ajya kuri komine, ajya kurega ati bantereye urugo. Icyo gihe bwari buke, bakaza no mu nama, burugomesitiri akaza gukoresha inama kuri segiteri, araza aramuregera nk'umuntu nawe yari responsable icyo gihe, aramuregera azi ko ari ukuza akamutabara akahosha. Aje araza ku irembo ryacu nyine mu rugo, aho kugira ngo yumve umuntu waduhemukiye, ahubwo abanza kureba imirima n'intoki twari dufite, avanga ariko n'ubundi ngo wari umukungu, ibintu byose ubundi wabikuye he? Ngo nimuteme ibitoki sha, ngo nimuteme ibitoki ngo. Njyane. Ubwo bahutse urutoki, batemye ibitoki, bashyize mu modoka, urubanza ruba rurangiriye aho. Noneho ibisigaye byari ukwirwanaho. Ubwo ngubwo batangira kuzajya aho banywereye ku kabari, abaturage batangira kujya birema udutsinda, bakavuga ukuntu baza gutema nyamwigendaho. Ariko abo bantu, kubera ko nyine papa yabanye neza kera, abana n'abo bantu, uko barimo kunywa bapanga intuzi, imigambi yo kuza kumutema, abandi nabo bagaca inyuma bakatubwira bati: "Bari buze kubatera, ariko ntabwo dutuma babica, turaza kuba turi kumwe namwe." Batangira kuva mu ngo zabo, bagabo bakaza bakaturarira, uko bumvisha byakomeye bakaza. Noneho tubona birakomeye. Hashize nk'igihe gitoya tubona ibyo bintu, papa abona ntazabishobora, aravuga ati: "Rero umuryango wanjye," ubwo wenda sinababwiye, yari afite abana 10, ngende wa gatanu. Abandi rero bakuru kuri twebwe, ari bo abangaba, bari i Kigali. Aravuga ati: "Rero reka mwebwe tugende i Kigali, wenda niho tuzagirira amahoro." Arabanza yohereza nyine abana batoya kuri njyewe, basanga abangaba i Kigali. Noneho nko kuri 24 aho ngaho nibwo twatangiye gupanga ibintu, turagenda tujya gucumbika i Nyagahanga ku muntu umwe yari yizeye ko ashobora kumucumbikira iyo minsi mike, tukagenda kuko yagombaga gusezera kwa padiri aho, kuko ariho bari baramuhaye nyine akazi ko kwigisha. Kuri 25 yagiye gusezera, nibwo uwo muntu nawe wari uducumbikiye yagiye santere, aza atubwira ati: "Ariko," ati, "hari umusirikare wari ufite imbunda, afite n'agakapu," ati, "yiriwe azerera muri santere." Turavuga tuti rero ku mutima tuti: "Ubwo bamudutumye nyine byanze bikunze." Kandi kuko niko byarangiye. Byageze nijoro mu gicuku, twumva baraje nyine aho twari twacumbitse. Ubwo papa ahita ahaguruka nyine aho yari aryamye muri icyo cyumba, nabo bahita barasa aho mu idirishya. Isasu nibwo ryahise rimufata mu kaguru, numva aratatse, mpita nyine njya kureba, nsanga bamurashe mu kaguru. Ubwo ntangira gutekereza uko namutabara kaguru, ndahambira ngo amaraso atagumya kuva. Aratangira agira inyota nyinshi, ati: "Ndashaka amazi." Ntajya kumuha amazi, bati: "Umuntu barashe, numuha amazi arapfa." Ubwo inyota aragumya arayitaka, ndagumya muba hafi, dushaka, ndasohoka, bari abaturanyi bari baje, ndababwira nti: "Se turabigenza gute?" Umwe aravuga ati: "Rero nubwo nta modoka, reka tumushyire ku ngorofani tumujyane." Undi ati: "Ko yigishaga kwa padiri, ntago twagenda bakadutiza imodoka." Ariko buriya ikintu kizakiza umuntu ntabwo aricyo cyitabirwa, ahubwo abo bantu n'ubundi bagumye kuduca intege, bavuga kujya kwa padiri, ati: "Padiri yumvisha amasasu, nimuramuka mukomanze araza abica." Bavuga ingorofani, ati: "Nimumutwara ku ngorofani, wa musirikare buriya aracyari mu nzira, noneho namwe arabica." Barabyihorera. Ubwo aragumya arataka, bigeze saa 9 aba arapfuye. Ubwo abari i Kigali nabo nyine barabyumva, baje kuhagera mu mugoroba, ariko bateganya ko turi bumushyingure. Ubwo ngubwo rero baje tumujyana nyine ku isambu iwacu. Interahamwe zari zakaze, zivuga ngo ntabwo ngo ari bushyingurwe, ngo nimunamushyingura turamukuramo. Ariko yari pare w'umwana nyine musaza wacu mukuru. Ubwo araza. Nawe nyine azana n'abamuherekeje, babibonye bacika intege, ariko baravuga bati: "Nimumushyiramo bakagenda, turamukuramo." Natwe turavuga tuti: "Rero ubwo ariko bimeze, reka tumuraze, mu gitondo tumushyingure." Ubwo mu gitondo bacukuye imva ndende ndende, tuwushyiramo na fer à béton, dushyiramo n'amasima menshi kugira ngo n'ibyuma nabo bataza kubishobora. Tumushyingura bahahagaze, ariko kubera uwo muntu babonaga, baravuga bati: "Ntacyo turi bukore." Ariko ingofero baziraramishije, mbese hari igihe cyari igihe cyabo, birumvikana. Nuko tumushyingura gutyo. Ntago natwe twahamaze iminsi, kubera ko urumva n'ubundi nta mutekano twari dusigaranye. N'ubundi twakomeje tuza i Kigali. Ubwo rero twageze i Kigali nyine, Imana iraturokora. Ntabwo narangiza ntashimye Imana, kuko Imana yakoze imirimo ikomeye. Ariko n'iyi leta ndayishimira, ndayishimira kuko ubu ntago tukifite ubwoba ngo hari umuntu wakwica undi ngo akabura umutabara. Bakoze ibikomeye kandi n'ubu baracyabikora. Rero twagize umutima utuje, turashimiye leta. Nta muntu n'umwe ubu muri twebwe wumva afite umutekano mukeya. Nongeye kubashimira rero nkamwe mwese mwadutabaye, mwaje gufatanya natwe. Mbaye mbashimiye, murakoze.